Reka nkwereke hano kuri pincha ahantu ukwiye kugeza amata. Bana iyi pincha uyu munwa wayo ukuntu umeze, uvuga ngo ugiye kugarukiza amata hano kugira ngo steaminge neza. Then umanuriramo hagati muri pincha, wamara kumanura hagati muri pincha ugasa nkuhengeka pincha ukajyana ku ruhande, ubwo nyine hagati muri pincha ugahita wicamo kabiri ugahengeka ku ruhande. Hello everyone, nongeye kwasuza cyane gihe uri hano Chef Alex. Twongeye kugaruka rero ku kintu kijyanye n'ikinyobwa. Kujya kijyanye n'ikinyobwa, mbere yo kujya nyababwiye rero mbahaye ikaze abantu bashyashya rwose babonye ica no bwa mbere cyangwa se bambonye bwa mbere, mbahaye ikaze. Nge ndi Chef Alex. Ubu munsi rero tugiye kurana nko video bwashize twe twarebanye video y'ukuntu wakora espresso, twanasobanuye iyi machine espresso machine. Rero tugiye kurebana hamwe ese espresso twabonye uyu munsi twayikoramo cappuccino cyangwa se latte gute, twashanya mwikawa gute dukoresheje amata. Uyu munsi rero ibyo tugiye kureba ku bantu batabonye video ya mbere, musubireho murebe. Twavuze ibikoresho byose by'imashini uko byitwa, twasobanuye izi grinder uko zikora, twasobanuye buri kimwe cyose uko gikora. Mwebwe mugende murebe iyo video ku bantu batayirebye. So rero uyu munsi tugiye kwibandaho, tugiye gukora ikawa ivanze n'amata kuya turebe no kuburyo cyo wakora pratique yawe uri wawe cyangwa se mu kazi wawe wayifite imashini ushaka kubyiga. Rero turabanza dufate coffee powder amagarama 18 nkuko bisanzwe, tukore espresso yibanze isanzwe. Reka tanye tuyikore ku bantu rero bashaka kwiga, ufite nk'imashini wawe ukavuga ati se ko nabizi ntabwo nazamfusha ubusa ikawa, ufata icyo nita ikideshi. Ikideshi uraza kukibona ni ikawa basigayemo hano, ikawa yindi imaze kuvamo ya mbere. Uragifata ukagivana n'amazi ukaza gukoresha n'isabune ugasteaminga hano nko ngiye kwereka ukuntu wa steaminga. Then ikintu cya mbere ukora nkuko babwiye, uratayaringa ku munzani wawe iyi portafilter n'aka kantu gakusanya kofi kugira ngo uzemo hagati. Uratayaringa, tugiye gupima amagarama 18. Hano ko hano amagarama 18 ararenga na amagarama 19. Amagarama yarenga icyo ukora urazana akayiko gatoya ukayagabanya. Izi ni grinder ushobora kuvaho wayishyize bitewe na temperature ni nabyo bishobora kuvana grinder aho wayicalibratinze. Ibyo byose mutarabonye video ya mbere ntabwo wamenya ngo calibratinga ni iki. Calibratinga muri video ya mbere nagiye mbivuga. Tuba tugiye gukurikizaho no kurevoringa. Imaze kurevoringa uratampinga. Ejo twatampingishije kano, uyu munsi turakoresha tamping ya automatique y'imashini. Ushyiramo ikibwo bikaba byarangiye, ugahita uzana hano ku mashini yawe kuri group head ukarinsinga. Kurinsinga cyo kiba gisigaye ushyiraho iyi portafilter yawe hano hejuru kuri iki gice cyo hejuru cy'imashini haba hariho atasi, ubundi ukahita umanura ikawa yawe kuri double ko twamanuye double. Ugategereza ikawa yawe ikamanuka. Iyi kawa ni ikawa nziza ikunzwe n'abantu benshi banywa za cappuccino, za cafe latte, n'ama ice latte. Iyi ni ikawa iri base dukoresha andi makawa yose espresso. Dukora rero muri iyo ikawa yawe uri kumanuka kugira udatindamo, ufata icyo bitwita pincha ariko mu Kinyarwanda ubwo ni nk'ijage wenda, ugashyiramo amata. Dushyiramo amata. Reka nkwereke hano kuri pincha ahantu ukwiye kugeza amata. Bana iyi pincha uyu munwa wayo ukuntu umeze, uvuga ngo ugiye kugarukiza amata hano ahanga uyu munwa urangirira, kugira ngo utazabishyira amata menshi kuya steaminze ariyongera, azabamo fomu kazamo n'amata yawe ugasanga biriyongereye cyane. Bana ko amata yanjye niho ageze, amata yanjye urako ariho ageze. Then iyo umaze gushyira amata rero muri jage gutya muri pincha, uyifata gutya kufasha hano, ushobora gushya ugasanga steaminze nabi kwa kwashyaga. Kandi gusteaminga tudusabwa agafomu keza kugira gusteaminga. Noneho mbere gusteaminga
ukurura gutya iyi controller, hari n'izindi dufite controller ukaraga ukabanza ukavanamo iyi pressure. Iyi pressure ikabanza ikavamo ikagabanuka kuko ari nyinshi steaminga nabi, then ugashyiramo steamer nozzle. Iyi steamer nozzle ntago irengerwa n'amata. Iyi steamer nozzle ntago irengerwa n'amata, ugomba kuyishyira mu mata ku buryo isigara ukiri kuyibona ariko ubonaho akantu gato kugira ngo steaminge neza. Then umanuriramo hagati muri pincha, wamara kumanura hagati muri pincha ugasa nk'uhengeka pincha ukajyana ku ruhande, ubwo nyine hagati muri pincha ugahita wicamo kabiri ukahengeka ku ruhande. Iyo uhengetse gutya urabona ko gutya uba ugiye gusteaminga neza cyane rwose. Uko ngo steaminga kurya amata yawe aza ku rugero rwa 55 60. Urabona ko hano tuba dusteaminze kabisa akantu kameze neza. Iyo umaze gusteaminga nta kindi urakora, utereka hasi pincha yawe ugakora isuku kuri iyi steamer nozzle yawe cyangwa steamer yawe. Agatambaro cyo kintu kakamazundi akamanura amata asigayemo akavamo. Ugafata ikawa yawe ukasa nk'uyivanga gutya. Shaka ituvanga n'amata yawe gutya, uraka ga steaming kameze neza, then ugasukamo gake cyane. Urumva ugasa nk'uvanga kugira ngo ikawa yawe mix yawe ze kuza isa neza cyane. Nana ko akamix kese gasa neza. Then iyo ubonye foam ari nini ushobora kwiyegereza indi pincha, iyo ubonye foam ari nini ukaba wayigabanyirizamo. Hano nyine ari byinshi byabaye byinshi ukaba wayigabanyirizamo kugira ngo ubone ukuntu ukora. Itasi rero ukuntu yifata irinuza ireba hariya cyangwa se uyu mukondo ukureba kugira ngo umuntu uza kuyinywa aze kubona ati imeze neza imureba. Ukayihengeka, wamara kuyengeka amata yawe ukavanga na foam ukavanga. Rero ukuntu uvanga gake gake nuzuza. Wamara kutuzuza ugasunika gake urabona ko urabona ko naka big nashanyije muri task. Kugenda umenyera ni kugenda ushushanya n'ibintu byiza cyane bitewe n'ikindi cyaka affecta art yawe, nukuba wasteaminze ugasteaminga foam nini ikaba yaka affecta art yawe. Ukaba ushaka gukora ikindi kintu kikaza ari ikindi kubera ko foam yawe yari nini yawe. Hano urabona ko meze neza kabisa. Ubu aka kanya umenya ukuntu wakikorera ikawa, iyi cappuccino ukayikorera iwawe ewana cyangwa se mu kazi utasabye kugira ngo umuntu aze kuba yagira yagukorera anoza amata. Ushatse wanafatiye amata ukayashyiramo rwose ari muri takeaway ugashyiramo ukavanga gusa utiri gukorana art ukayimuhereza gutyo ikawa cyangwa se ukayinywa gutyo ikawa imeze neza. Ariko ugiye kwitanga mu itasi biragusanga uze gushushanyamo akantu nk'agatima cyangwa se triple kugira ngo imbere y'umukiriya ize kuza ifite ishusho nziza cyangwa se igiyeho abonaho nyine ko iteye apeti iyo kawa nyine ugiye kumuhereza. So thank you so much. Ujye usura na video zanjye z'ubwashize urebe ibyabanje kugira ngo uboneho uko wirefera kubyo turi gukora ubu ngubu ubonaho biri guturuka. Thank you so much. Bye bye.